Nta gushidikanya ko abakundaga inkuru ya Besto, Nyambo, Jessica na T Brown abatekerezaga ko kera kabaye bazasubirana isaha n'isaha. Inkuru yabo yarangiye mu rukera rw'ejo hashize saa 6 z'ijoro Kacyiru, mu buryo butunguranye cyangwa se bwa surprise, mu nshuti zitari nyinshi za Nyambo Jessica zirimo n'umuhanzi Bwiza Emerance. Mu buryo butunguranye, fiancé wa Nyambo Jessica yateye ivi hasi maze asaba Nyambo Jessica kuzamubera umufasha h'ejo hazaza ubuziraherezo. Nta gushidikanya, uyu munyasinemakazi wamenyekanye cyane mu gukina filime nyarwanda nawe abyemera cyo kuba azabana akaramata. Uyu musore akujeho Titi Brown ngo nawe ni umunyarwanda gusa ndetse akanakorera ubuzima bwa buri munsi Dubai. Ibi bibaye nyuma y'amezi agera ku 8 bizwi ko Nyambo Jessica yateye indobo Titi Brown, byaje no kuviramo Titi kurwara depression ihambaye. Ngo Titi yahowe yuko we yifuzaga ibirenze ububesto cyangwa se ubucuti busanzwe, nyamara Nyambo Jessica we yabonaga mu buryo bwo gushaka amaronko cyangwa se binyuze mu buryo bwa content ndetse n'ama views. Nitwa Journalist Bruce, ciao ciao.